in the search club ready jee nkabadi mukanwari Josephine nkabanuritse muri Canada muri Toronto habambaza bazagari sisi yose isuku mu banyarwanda uwo mu Rwanda hose uzayigenza ute ah ubaze neza ikibazo cyawe gifite isuku n'isuku radio umujyi wa Kigali koko uvuye muri Canada Toronto yego ah ni byiza cyane isuku tuzayiteza imbere abana bato tubateze gukaraba intoki bavuye mu bwiherero baba bavuye mu bwiherero kwihagarika byoroshye cyangwa kwihagarika bikomeye ibyo ikazaba intego y'abanyarwanda abari imbere mu gihugu n'ababa mu mahanga muri rusange ikindi kwita ku isuku mu Rwanda hose abana bato bakajya bakaraba mu maso buri gatondo n'igihe cyose bamaze gukora imirimo wenda babyutse cyangwa se bavuye mu kazi ako ariko kose tukabatoza gukaraba n'umubiri wose kuteza imbere isuku tugatoza imbere nanone abana bakiri bato n'abakuze bose kwiyuhagira inshuro eshatu ku munsi no kumesa imyenda yabo igahora ikeye hari undi ufite ikibazo yego nibe yenitwa Nsabimana Keve yego nkaba nturutse muri Uganda yego ababyeyi bacu b'abakene uzadufasha iki ah murakoze cyane abanyarwanda mwese aho muherereye hose ababa mu mahanga ya kure no hafi y'igihugu y'inkiko z'u Rwanda abana aho bakene mwese tuzabazamura kwiga amashuri abanza n'ayisumbuye ku buntu kaminuza muzagabanyirizwa mwese mwege keneye icya mbere icya kabiri abana mwese muzashyirirwa amafaranga kuri konti yanyu buri mwana mu Rwanda wese n'umubyeyi we na leta n'umushoramari w'imbere mu gihugu n'uwo mu mahanga maze n'umugezi imyaka 18 mumaze gufata irangamuntu iyo konti uyegurirwe hanyuma uzabe umushoramari ukomeye cyane mu Rwanda ayo mafaranga azagufasha azanakubere pansiyo yawe mu zabukuru zose kandi uzakorana umwete ugwize uyabyaza umusaruro mu yindi mishinga yose izakurikiraho njyewe nitwa Isinde Samson kandi nshaka ko ishuguko mu Rwanda rwose ni muri Afurika murakoze cyane byerekeranye n'isuku isuku rya mbere kantere ku isuku ryo mu bwonko abanyarwanda n'abanyarwanda kazi mwese abaruda n'abaruda kazi n'uturuda duto tutarafata irangamuntu mugomba kugira isuku n'isukura rishingiye ku bwonko ubwonko nugira ubwonko buzima nawe uzaba muzima ibyo uzakora byose bizaba bizima ku isi yose bazagushima bagukunde uheshe isomo abanyarwanda n'urwo Rwanda rwose n'igihugu cyatwibarutse twese hamwe bityo rero isuku n'isukura izashingire ku bwonko ku mubiri mu ntoki none abantu bajye bimyira bakoresheje agatambaro kandi kajye gahora gafurwa abantu ntibakajye bifunisha cyangwa abihanagurisha intoki ibyo bigitse isuku ibyo bazabifate tuhere mu bana no mu bakuze ibitsina byombi bizabe isoko ry'isuku ry'umwimerere y'umwimerere mu Rwanda koko bityo rero isuku tuzayiteza imbere mu buryo bushimishije ku buryo buzakurura ba mukerarugendo mu Rwanda hose bityo rero keriya gane barafinda sechwa fred kakwibarije kabaje gatonya gatematiko none abanyarwanda abana batonya batariga ubateganyirije ubaze ikibazo cyiza cyane kandi usubiza nk'umuhanga ugire ngo navukiye umuhanga iwabo w'abahanga mu Rwanda hose bityo rero abana batiga bose mbateganyiriza kubashakisha mu cyaro hose usibye abana bato n'abakuru bose bacikanywe amasomo nzabasubiza mu ishuri mbigishe inshinga 2020 mu bihe 38 mu mashuri abanza n'ayisumbuye kaminuza bose mbigishe baba bahanga ku isi yose
Afurika izabe ifite abahanga bashingiye mu murwa mukuru u Rwanda hanyuma isi yose izadukunda ivuge dore u Rwanda mu murwa mukuru wa Afurika ni iwabo w'abanyabwenge iwabo w'abahanga ntabwo bitangaze bagira n'agasozi kitwa Muhanga iwabo w'abahanga maze Muhanga izatera imbere u Rwanda rwose turuhindure paradizo hanyuma amahanga yose atangare yumirwe avuge ko abanyarwanda ni umusemburo w'indimi ni umusemburo w'ubuhanga uvuze n'ikoranabuhanga utabyirengagije hanyuma tuzarwanye n'ibindi biza byose kuko tuzaba turi abahanga tufite isuku mu bwonko noneho no ku mubiri no mu bana bato tugatoza isuku n'abakuze bose muri rusange n'abaza bagana u Rwanda n'inshuti zacu bose bazadukunde bakunde u Rwanda barushime banzana rushimagirize abanyamahanga mu mahanga yose ku isi.